narifite umugore mutumifu ibiro bine ndetse n'igitenge arabizana aca bugufi arabisonga aragisonga turi kumwe akagisonga murere akagitosa mande zose aragitosa kwe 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 kuri kandi umugore aratsaka maze azana amazi kubitsa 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 iyi ndirimbo ifite ubutumwa sheri and you trust me down. It's talking right for me down. Is it ordinary? I would have it out. It's situation. I'll change your job. But we don't know me down. I will be checking me down. Okay, check me down. Jita. Yo man. Mu minsi yashize hari umwana w'umukobwa nigeze kumubona mbona mubirimo mbona afite umutima ntago ameze nk'abajyane bagiye bakubabaza ntago arabahashyi ndebye hari agatoya mbona araje reka tumuhamagare gatoya Diane ngwino muri kamera gatoya reka tumuzane muhamagare mwakire yego araye alo muhamagare ngoya kuna kuva ngoyaha muhamagare arabe Hello. Mwaramutse. Waje kunyandiko TV show. Nkuko nkwerekana nanjye bambone. Mama G. Mama Ragita. Kubita kuri ka deep. Niwe merapo. Kubera we bebe inyandiko TV show iragabura. Hanyuma Jita uyu mwana w'umukobwa abantu babonye ku nyandiko TV ahageze ni muntu ki mwahuye ryari bimeze biti Man Pepsi man afite umutima utandukana n'abakobwa nabonye ku isimana nyina umuntu kwereka akageste ho gato cyane ubundi Bristol Red imbere yuko ajye imihanda hari ndimo yarembye ngo nkuko nkwerekana nyerekana nanjye bambone nkuko nkwerekana nyerekana nanjye bambone bebe natwa kujyana mu sengera kanyerekana twajya mu suko kanyerekana nanjye kunyandika namenye nanyweye ahari nasize yego kunyandika TV show nanjye naje kumidemarika ku nyandikiti hanyuma witwa nde wowe umusheri wa Jita kwa Jovanisi cyangwa Jojo bamwita Jojo ewana kabisa ni Jojo WhatsApp hanyuma Jita wamukundiye iki namukundiye umutima mwiza agira umutima mwiza ntabwo waba waramukundiye kuba ari icyamamare nk'uko benshi bagiye bamukunda abo ba Diane n'abandi bakobwa bagiye batandukanye bagiye bamusomera kuri kamera nyuma bakaza kumwanga oya agera mukunze akiri korodoni wamukunze akiri korodoni nyiri ibyapa wakintu none se Jita kuko icyo atari wowe wakomezanyije nawe ukajya gukunda abo ba Diane from nowhere yes right now nabikoze kuko babatirije wakintu nkuko nkwerekana nyerekana nanjye bambone kubita kuri ka di umugore aratsaka masasa nama reka n'umugore wa Jita kabisa sa nk'umutera tangira gukubita kuri ka ibindi abiri narifite umugore mutumifu ibiro bine ndetse n'igitenge arabizana aca bugufi arabisonga aragisonga turi kumwe akagisonga murere akagitosa mande zose aragitosa kwe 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 kuri kandi umugore aratsaka maze azana amazi kubitsa kubitsa iyi ndirimbo ifite ubutumwa sheri ewana kabisa murumva yuko umugore wa Jita cyangwa se Jojo ewana ameze neza cyane hanyuma Jojo ushobora kuba wamumaka bizwana kuri kamera oya mubwira ngo cira birarura reka ubuzaba wasomaniye kuri kamera bari kumwe ubwo ni ukuvuga ngo mwebwe ntago bikunda oya twebwe no kujyana byeme no mukobwa wanjye gira ubugogo yarambwa ati Jita nyuma bitaramara imyaka 15 nibwo nabasha kujya gute kumva ko twabasha kujya gute kujya muri mutu yiki move 1 2 3 action none se ubu ngubu muzajya muri action nyuma y'imyaka 15 Jita uri murambeshye ntago nakubeshye ubu tuvuga yuko none se muri abantu Babes twebwe turimo gutwika n'ikini cyo mamye neza arankunda ndamukunda nishiri wanje nishiri wa nako nishiri wa Jita nishiri wa Jojo nukuvuga ngo nijoro ashaka kumamagara nkamwitaba kumangwa nanjye ashaka kumamagara nkamwitaba none se Jojo Jita iminsi mumaranye ubona ari umugabo umeze gute
mbona ari umugabo mwiza utagira amatiku wimenyera ize Ongera ko nkunda no ukunda gututubikana. abantu umva ufite vibe za danje. mumaze gukora like bya bintu by'abantu by'abagabo nk'inshuro zingahe bw'abana mu bwatabacira birarura uretse gatoya G-Tough inshuro zingahe? ni nka kabiri Oya, mu bwe ngo don't touch me. don't what? Yeah. none se Jojo wa G-Tough byo bavuze ngo don't touch me nk'uko G-Tough abikubwiye bisobanura iki Don't touch me. Like touch, so don't touch me nongoreho. Oh, okay, That's ahubwo don't touch me ukora muri touch scrolling urebe ibiganiro bya ku nyandiko. Don't touch me. Touch scrolling. Scrolling wowe. Scrolling, Amujamize scrolling. kunuka ngo ihagara nyoko. Nabwana ngikoma. wete mvuga ati kanywe gikoma Kanywe. G-Tough mu minsi yashize twigeze kubona umunyamakuru wo ku Nyarwanda ukomeye cyane mbibutsa yuko Inyarwanda na inyandiko bikora kimwe Yeah. ewana kabisa ushaka like kureba amakuru ari updates ushobora kujya ku Nyarwanda cyangwa se ukajya ku nyandiko ubona amakuru ameze neza cyane agiye atandukanye. Hari umunyamakuru witwa Emmy yagiye ku nyandiko ubwo yari akoranye ikiganiro n'umuvugizi wa RIB uwo bita Dr Murangira Bitieri arangije aramubwira ati muri no minsi hari indirimbo irimo irarikoroza mu bantu, hari indirimbo y'umuhanzi witwa G-Tough yitwa Aragitosa, ni indirimbo irimo amagambo akakaye irimo irangiza urubyiruko, ese nta bihano mwamuhanira icyo gihe mwamugenera icyo gihe umunyamakuru amubwira ati abantu bayakiriye barayakiriye nimba ari ikintu bayikuramo bakikuremo, ariko bisa nkaho yakuburanira avuga ati G-Tough nta kosa yakoze ahubwo kosa wenda ryaba rifite abantu bayakira. Ibyo bintu wabibonye gute? Ngewe icyo bamya neza arabanisha ko nakombaza kuri Emmy Wikinege. Emmy Wikinege ni umunyamakuru narakunda kubitangaza kenshi. Abanyamakuru batabayeho. Nge G-Tough ni ukuvuga ko bandi G-Tough harimo umunyamakuru akaba n'umufana. Emmy nyawe nako Emmy Wikinege no beef nta kibazo mfitanye nawe, yari mu kazi nkuko nawe yari mu kazi nkuko nyine yari mu kazi kose. Ariko icyo mpamya neza man harimo aravuga ngo G-Tough ngo urabona ngo Emmy nyawe ngo yaragushenye ngatubutubikana. Emmy nyawe ni umukozi nkuko nanjye umukozi by the way no muhigi nkuko nanjye ndimo ndahiga wenda rimwe na rimwe ayigi umuntu ajya ko icyo bita kotreta Yego. sibyo Akajya out of the shizi nyine like akajya hanze y'ibyo kotreta kuvuga yego. ya urabona kubita nimba kubita kuri ka ya umugore arataka masasa ujye kotreta turashya no kuvuga ngo rero Emmy Wikinege na no beef na beef defitanye nawe mani yari mu kazi nkuko nanjye mu kazi like shimire cyane abapolisi shimire cyane inkotanyi cyane shimire ingabo z'igihugu mani ukuvuga ngo buriya kugira ngo uru Rwanda rube rugize hano hantu mani hatabayo inkotanyi mani twanashya wakintu umve ngo amajenerali abapolisi abashirikari abantu wese umuntu ugirana isano n'umutekano mani wihe salute. Hanyuma se G-Tough buretse gato ndasimira mudugudu cyane abanyamasengesho bambaye n'inyandiko yambaye hafi inyandiko n'umushore wawe. Hanyuma G-Tough iyo bavuze inkotanyi wumva iki? Inkotanyi ni abantu kugira ngo ubivuge kiye kubishiza mu magambo arambuye. Ubundi inkotanyi ni igisirikare cy'u Rwanda kandi ziharanira ko u Rwanda rwagira gute rwaba rufite amahoro hirya no hino ntago baryama twebwe tujyamye ntago baba baryamye mani inkotanyi respect bro, respect for inkotanyi. Ewana ko bisa G-Tough arababwiye ati inkotanyi respect ati Emmy nyawe ibyo wankore nta kibazo wari uri mu kazi kawe. Abantu benshi baragukunze cyane G-Tough ari abantu benshi bagiye bakoresha ikiganiro ukavuga ati Emmy nyawe yarari mu kazi ntabwo yashatse kungambanira nk'uko abandi banyamakuru babibonye. Hari benshi bavuze ngo ese Emmy nyawe yabaje cya kibazo kugira ngo G-Tough Wikinege warunuwe Emmy Kinege yavuze ati se babaje ikibazo kugira ngo G-Tough bamufunge, ariko wowe bakugezeho uvuze icyo ubitekerezaho uvuga yuko nta kibazo baragukunze cyane bavuga ko uri umuntu utagira beef uvuga ko uri umuntu mwiza. Nge navuze ko uwo manganye nawe ni G-Tough. Uhanganye nawe uwo mfitanye ikibazo nawe G-Tough wowe G-Tough ni naboka nkufasha zatangushwanyogoza wakinwe uwo manganye nawe ni G-Tough kandi igihe cyose twebwe abo turi bo tubigizwe n'ibintu bice bibiri umunyamakuru umufana udafite ibyo bice bibiri uba wahiye man. Emmy Wikinege no beef bro no beef man ni wenda harimo icyo bita harassment man hari inkuru nyinshi zirimo kugenda zivuga kuri Emmy Wikinege man. Emmy Wikinege no beef brother nge navuze ko igihe uzabona G-Tough yajyanye beef n'umuntu isi izaba igiye kurimbuka nta beef kandi ngende mwene kagofero ntago ndi umwana ugomba kurimbura isi ndabizi cyane nta beef
beef agira pe kandi ntabwo ari kuri kamera mu buzima busanzwe G-Tough nta beef agira. None se Jojo umunsi wa mbere G-Tough aguproposa yakubwiye ngo iki? Yarambwiye ngo umunsi wa mbere oyaha oyaha nagiye kudodesha inkweto adoda Sahara mu inkweto zanjye nzimuhaye arazirya nimba yaraziriye nimba yarazigurukije ubundi inkweto zanjye zirema. Nari nyiri umwana arangira ambwa ngo nukuri ngo Giovanni ngo mbabarira ngo inkweto zanjye zaje nzishake ngo n'ukuntu ngukunda n'ibiki birangiriraho. G-Tough aba ari kudoda inkweto none ati G-Tough hari nze nkagenda nkicarayo ngo negereje inkweto ngo ari umujama wanjye ngo mani ngo wazijyanye ngo reka zikuzanire nkicara kandi resitora biryangira bigenda biza gake nyuma yaho nza kumubura nyuma yaho nyine nza kumubura ava Sahara sinzandano ese yimukira najya nje Sahara nkamubura inkweto nzibura gutyo tukongera guhura rero ambwira ati ngumane ngo buriya ngo naragukundaga ngo niyo mpamvu ngo nazaga ngo nganirize n'ibiki nyine. None se uyu Jojo umusheri wa G-Tough ubundi ni mu ntoki ukora iki ubundi Jojo uri mu ntoki? Nkora iki ni akazi mfite ubu nta kintu ndi gukora. Uri umwana uba mu rugo cyangwa uri kodeshereza? Oyambe wacu uba mu rugo. Hanyuma G-Tough gukundana n'umwana ukiba mu rugo like wowe uri umuhasira umaze kubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye ntabwo bikubangamira ngo ube wumva yuko yaguteza ibibazo cyangwa wowe uri free nta kibazo ufite? Njembe nambere amazaga making sure ko inimero iranga muntu yese yujuje imyaka y'ubukore kuba yajya imihanda yanyetse iranga muri impona na wasi njewe nago nakore ibintu byatuma nakora staff iri mu bigize icyaha icyo kosa nago nzarikora. Ariko Babs afite urukundo, Babs ashaka kwigira imihanda kandi bite no kurukundo afite man njewe ibintu nkorera man binyanyereka ko Babs afite urukundo man kandi cyambere man hari ukunda umuntu atagukunda kunda ugukunda koko ukunda abandi. None se Jojo ni iki cyatumye ukunda G-Tough umuntu w'umukorodoniye urumva kameme ku mukobwa mwiza nkawe ntabwo wapfa gukunda umuntu ukubonye kose ni iki cyatumye ukunda umukorodoniye? Nje rero ntabwo njya nkunda abatipe amabogari aba ari imbwa pe tujye tuvugisha ukuri araza akakurata ituza akakurataho ubwiza wamwaka n'igihumbi ugasanga na nijana yagobwa ari kwirirwa ari mu kirere gusokoza ubwanwa arireba abona ko yagezemo aho G-Tough se nta kintu namuburana kumva ikindi vibe ze rwose ndazikunda byahata. Ubu G-Tough amaze kugukoreshaho nk'amafaranga angana iki urebye? Shasi unamenya umubare ni menshi cyane. G-Tough se ko nzi ko mu minsi yashize yagize ibibazo bakamwiba ngo umukobwa yaje akamwiba ubwo hari amafaranga afite? Ese nagakora ntabwo yabura amafaranga ariko si ngombwa ngo nyavuge kuri kamera ayo ariyo yose ngiye niyo igihumbi mbabona ko ufite umutima wo gutanga mbabona ko uri umwana mwiza niyo cyaba igihumbi ako utaje unyiyemeraho mani nkundataho ubwo buboga ngo amabogaje barira abana b'i Kigali ubuntu hanyuma G-Tough umunsi wa mbere ubwira Jojo like nyina ageze mu rugo akabona utangiye kumukoraho umunsi wa mbere mwakoranyeho wabonye yarabyakiriye ate nk'umuntu wari usanzwe uza kudodeshaho ukabona utangiye wenda kumukoraho abyakiriye neza nyina arakwishimiye byagenze bite? ngiye ikintu mpfana Jojo no kagira ubugogo sindamukorana nagarankoraho ariko ikintu icyo tugamije ni ikintu ko cyaragise kujya dukomeze baje ko bakosha ufata imihanda none se Jojo uvugishije ukuri tureke G-Tough kurabona no umunyarirenga uteye ubwoba ntabwo aragukoraho cyari konsuhuza Jojo tuye tuvugisha Jojo turi abantu bakuru ntabwo ibyo ari byo byose G-Tough ngwanye gutyo gusa mujya mujyana igihe mukaryama ntagiye aryamiwe nanjye nkaryama iwacu G-Tough murancabiranyije none se G-Tough yo wamubwiye ko umukunda wifuza kumugiraho ubundi kankubaza ibwo kuko umukunda egare kuryama yes wabagana nari mpagaze mu gisimenti se yaraje gusumba ese Jojo wize amashuri angana iki? Nanje segonderi. Urangije segonderi. None se iyo bavuze ngo uyu muntu ari genius bavuze? Ari genius. Twabyakana kago tukita junior. Kera ko namarugo.
Peter Vunigiza Yeah. mwarabyaranye urumva mwarabyaranye mwaba mwarakoranyeho n'ibiki nyine hari kera tugiye Ntabwo turakorana bro. Papa Johnny Mama Johnny. Yeah. mumurira tumwe mu dusayinizi mujya mugirana nk'umubwira akantu muziranyeho turebe Papa Raji Mama Raji. yeah Araji kunda chin. da Kunda chin. Oya. iby'abandi bamwangira njye nibyo mukundira Wow. Nkuko nkwerekana nyerekana nanjye babona. intoki ze gisome noneho muhaga kisi Jojo ni ukuri kw'Imana mbabarire muhaga kisi ku ntoki shida akomane ariko Daniel mumusekera intoki nari bigaga kisi noneho that's great yes Yeah. ibona kabisa mufite gahunda Mama Raji. utwo tuntu two muziranye Yeah. niki wabwira Diane umukobwa wakundaga Jitafu cyane shano kuri Diane nimba kimukunda Nakure y'amazi. oya aha nakomeza Oya. gukunde nari nasi njye nabuze umuntu gukunda undi oya mana Wabwira utajya bwa kure kuneranya y'amazi n'umwana njye Diane ndanamukunda pe utajya kuneranya na Diane nimba kigukunda akomeza gukunde nyine wese ubundi ubu nyine nta bintu bya waba na shehe mani nabire hanyuma Jitafu yica no bayita inyandiko media tuzajya tugukenera cyane ngira ngo wamaze kumenyana n'abantu bacu bakuru Yeah. wamaze kumenyana ba Cisco na Fred abo iwana kabisa uhawe ikaze tuzajya tugukenera cyane hano ku nyandiko media tujye tugukenera tukubone ntukatubiye ngo waryamye Nubwo naba nsinzemo nubwo njye baba nanshyinguye nanazuka ganza ku nyandiko TV gri. hanyuma ko we wanna party inyandiko we wanna party ay Jitafu Yeah. Jojo ansabye yuko ngo yakwambara ekuteri gatoya akabanza akaririmba ku turirimbo gatoya hanyuma reka ndaza gusaba umujeni wanjye witwa Cisco abanze amuhe kano gacenge nawe agakore kugira ngo wenda dusoze ikiganiro bimeze neza cyane abanze nawe agira akantu akoraho gatoya cyane kabisa njye na Jitafu tuberanye uzi ikintu cya mbere gihari se ikintu cya mbere ugomba kumenya tuberanye muri komenti barababwira ikindi kandi umenye ko Jitafu ni umugabo mwana njye nagiye mpura n'abantu bagiye batandukanye ariko this man is a good he's like wise ni umuntu ufite ubwenge he's a good person nyine like nta gihombo ufite nimba gukunda bya nyabyo bizagenda neza ambara tuno tuwe kuteri gatoya like nawe ubanze ukora aga challenge twumve akaririmbo bari gushyiremo how crazy sha how crazy. how crazy ara mama there's so brother crazy crazy how udapfukama muri church ugapfukama ijoro ryose muri lodge crazy how babahungu mwasariye abeshi muri bo bibereye amagame abo mungana bari kugura amamodoka wowe ntunagira box uragondeka urari joro kuri phone uri gutsendeka aho gutera imbere ahubwo uri gutsereka crazy how iniga igitsega kabisi aho gushaka ibiceri biri gusaba kisi crazy how utwana twose twiyimisi dushaka kwibera horasa yaba misi ngaho mbwira niki nabonye ngaho mbwira niki ntabonye ngaho mbwira niki nabonye na padre watenye ndako namubonye girlfriend umufuhira and end twebwe turamusangira afite beso yikundira ibaze ko niyo haramufuhira nanze kubivuga ngo naziteranya nkabibona nka bowo nkabyibabana nabonye nyirabuhereza ibyiratsana nabonye abo twakuranye banyihakananga nawe umva kano karimbo nako kandi tugatamo naribi ebara kabita tugenda dusoza twagiye Kwe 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 kubita. kuri ka Umugore arataka masasa nama. Oh mama, oh mama, I love you. Taking me look at you, taking me out. I'm a violin. How would you lay me down? It's your been in it. Would you never see time? It's so easy to die.
It's just me down. It's taking life for me down. Is it ordinary? I would have it all. It's situation. I'll change your job. But we want to know me down. I will be checking me down. I'll change me the offer. How much hallelujah. Ewana kabisa challenge ewana nigenze neza cyane hanyuma Jita yego tuzangurira igare nk'iryamico ngo mubwira ikintu uzamugurira Jita mubwira ikintu uzamugurira moto uzamugurira ariko Jita hari abantu benshi baba bavuga ngo buriya ngo iyo umuntu ngo ashyizemo ngo ikiyobyabwenge ngo abafite ngo vibe ngo abafite ngo iki wababwira iki barabona ikiyobyabwenge byawe ni igisengesho man muri utu tubyuka ugaseka ufata imana yagiye umwe vibe ugire imbaraga abantu bangunde yego buri isengesho cya mbere icyo kiyobyabwenge cya mbere kibaho isengesho ry'ikiyobyabwenge ubwo ushaka kwikaya wesega wakina ubu nuvuga ko nta kiyobyabwenge kiba kirimo ari pipe zawe ari isengesho imana ikunda vibe wakina imana ikunda vibe nta kiyobyabwenge kirimo Jitapu mutabona ari gutseka gutya ngo mugire ngo hari ikiyobyabwenge kirimo datewe nyandiko ibintu nkoreye man shayira ndangiritse bana none se Jitapu Jojo mufiteho gahunda ki urashaka kumugira umugore cyangwa ni bya bindi by'ikigali man Jojo bite nuko nkunda urukundo nkunda nirwo nzamukunda man dufite ubukwe byari dufite n'umurenge 2055 yego kumana tuzakora umurenge abantu bose babibone umurenge n'uwabakeneshe kandi dufite amafaranga ebona ko bisa Jojo tugeze ku musozo w'ikiganiro ariko ndashaka yuko Jitapu agiye kuzamura vibe za danje ku ndirimbo yiwe aragitosa tukayivibinga fresh nawe urimo ubundi tukahita dusoza twagiye narifite umugore mutumifu ibiro bine ndetse n'igitenge arabizana aca bugufi arabiso igitenge aragitosa turi kumwe aragitosa maneza se akagitosa mu buriri aragitosa kwe kubita kuri kadi umugore arataka bazazana amazi kubita kuri kandi umugore arataka bazazana amazi kubita yego kubita Jojo kubita Jojo kubita yego umugore arataka masasana iyi ndirimbo ifite ubutumwa